uko ubonye umuntu ushobora kumbona gutya ngenda urankunze ariko wajya kongeraho neza ngo nyinjiremo ugasanga ugahitumera gutya wari wamaneshashi yabayicanyeho igenda isubira inyuma ko ngiye gukurikirana neza hajya ko nabona ubwo ndu umusore kuri ya mukobwa ko nabanyateye neza yambaye amataye najya guhura nawe najya kubona nkabona tangira ubusango bagakondana nago mbihakanye buri umuntu wabivuzeho nago ngiye kumucira iteka ariko hari ikintu mbaza iyo mu buri babiri muri mu cyumba cyanyu muryamye mukundana wenda urashonje umugabo wawe arakubwira ati ejo bizamera neza n'ibiki byose nibyo rwose iriya neza kubwije ushobora gutuma wenda unaryama gasinzira rege impamvu abanyarwanda badukurikiye batatwumva nabi n'abanyarwanda kaze n'abantu bakera bakuru baturuta batubanjirije baravuze ngo abasangiye ubusa bitane bisambwa usangira n'umuntu busa ukamwita igisambo ngo yagucuze cyane rwose kandi n'ukuri nawe yabuze uko abigenza ariko ibyo bintu nibyo tugira ngo ni ukuvuga ngo tureka kwirukanka gusa ngo urukundo gusa muraho neza twongeye kubaha ikaze mu kiganiro nk'uko bisanzwe njyewe nitwa Chantal nanjye nitwa Alice uyu munsi tubahaye ikaze cyane tugiye kuganira ku kiganiro uyu munsi ingingo tuzanye iravuga ngo mbese urukundo rurahagije gusa kugira ngo abantu bashyingiranwe ese koko urukundo rurahagije gusa kugira ngo abantu bashyingiranwe ntabwo urukundo ruhagije rwonyine kugira ngo abantu bashyingiranwe ntibihagije uburyo urukundo rudahagije kugira ngo abantu bashyingiranwemo ni ukuvuga ngo iyo urukundo rwonyine ruhari urukundo iyo ruhari nta mafaranga ahari nta ni ukuvuga ngo amafaranga tubyita amashyiga tuzi amashyiga ukuntu umuntu afata amashyiga abantu sinzi niba abadotikomu babizi ariko niyo ugiye kuri gaze iba igize gutya ari akazeru ariko hariho utuntu dutatu yego baterekaho isafuriya yego amafaranga rero nayo ni amashyiga ashyigikira urukundo kuko igihe kinini ubona urukundo iyo ruhari rwa rukundo ruhari kandi urukundo twasanze ari ibintu byose kwihangana kugira gute ariko usanga ya mashyiga yitwa amafaranga iyo adahari usanga bya bindi byose kwa kwihangana kwa kugira gute urihangana bikagenda biyoyoka amafaranga impamvu nyavugaho ni iki ko agomba gushyigikira urukundo iyo rwonyine ruhagaze ayo mafaranga adahari rudashoboka ni iyihe ni abantu benshi wenda n'urugero hari nshobora gutanga kino kiganiro nk'umuntu akakibona akavuga ati se uriya we ko arimo kuvuga buriya amafaranga arayafite ese kuriya mubona buriya amafaranga arayafite shobora kuba ndimo kukubwira urugero ibintu nabonye kugira ngo wowe ukirimo kubijyamo bitazagukoraho yego uzabyitegereze wenda njyewe nshobora kuba narabibonye nkaba mfite ukuntu mfite imbaraga zanjye nk'uko abantu bateye uko batandukanye mfite uko mbigendamo ariko nanone umubare munini nabonye nzi ni uko abantu benshi uragira gutya uga nk'urugero uhura n'umudamu ugasanga ari mu bintu bidasobanutse wambwira akavuga ati atumva ataha ahantu mbonye ntuhavuge ntubwire umugabo wanjye ati kuko naje gushaka amafaranga se shaba urubona tuzatera imbere gute yego ntabwo amafaranga tuyashaka ku bagabo gusa ariko tubanze turebe ngo se ibi bintu ngiye kujyamo niba nta mafaranga mfite ngewe mukobwa cyangwa niba nta nzu mfite ese uriya muntu uko akora ateke si ngombwa no kuba ahari ahubwo niba umuntu arimo kuyashaka ese aya manejinga gute yego ni gute aya manejinga ku buryo no mu gihe kiri imbere tutazahungabana ibyo bintu mu by'ukuri iyo ubibonye mbere niba ubona amafaranga adahari yego ariko ubona uburyo arimo gushakwamo ukabona hari uburyo azashyigikirwa ukagenda uzamuka
ibyo bintu rwose bishyigikire kurushaho na rwa rukundo ruzashinga imizi. Ariko nubona ari umuntu ukabibona mbere, amafaranga arahari, ariko amafaranga ko hari ahagarara umuntu tumeze gute? Umeze gute amafaranga arahagarara? Amafaranga umuntu ayazana pya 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 agahita aca, ayo amafaranga ntazahagarara na rwa rukundo ntiruzarama. Yego. Urabikomojeho. Buriya reka mbabwire ku kintu kijyanye no kuvuga ngo twatangiye tubaza ngo mbese urukundo rurahagije gusa kugira ngo abantu babiri bashyingiranwe, ariko se koko rurahagije? Ni na byiza, urukundo ni ingenzi kuko ruzanabafasha, ariko ntabwo ntekereza ko abantu babiri bashobora gukundana. Iyo abantu barimo bakundana baba barimo gutekereza wenda ku bantu bamaze gukura, atari bya bindi by'abana. Ni nibyo turimo kuvuga hano, ntago ntituza kubivuga abantu bataza kubyumva ngo babyumve ko ari by'abana tuvuga. Turavuga abantu babiri bakuru bageze igihe cyo kubana. Iyo ukunda umuntu uburi mutekereza ukuntu muzabana, uko muzabyara, aho muzaba, nta muntu n'umwe uba witeze kukubana n'umuntu ngo sinekereza ko wakundana n'umuntu ugura rukundo murahura. Iyo muhura mu nzira wakarabye, nawe yakarabye, murahuye, wenda n'ahantu mugiye guhura mwicare muganire, murimo muranagendamo muraganira n'ukuntu musabana. Ese uriya muntu ko yakarabye, wenda tuvuge ku bantu babana n'ababyeyi, yakarabye isabune n'ababyeyi baguze, amazi bishyuye, n'ubundi arara ahantu ibintu byose adependinze ku babyeyi. Ikintu cya mbere, ubundi urukundo rugira ibika bine cyangwa se binarenga. Icya mbere, urukundo rugira amarangamutima. Kuriya kuntu wabonye umuntu nyine ugahita umukunda, ayo marangamutima akazamuka. Ariko ntabwo ubizi ngo abayeho gute cyangwa se ziriya mpamvu zatumye umukunda zo zituruka kuki. Icya kabiri, mu rugo nimumara kugerayo, wenda mwashyingiranwe, mwakundanye murashyingiranwe, nimugera mu rugo ukabura amafaranga yo kwiyitaho bya bindi yagukundiye, cyangwa ukabura amafaranga yo gute, kuzakomeza kumukunda? Rwa rukundo gusa rudahagije, ntabwo ruhagije ngo rura rwo rwubakwe rushingwe. Ikindi cya gatatu navugaho, ese nimumara kubyara, turacyari handi twageze mu rugo, nimumara kubyara, rwa rukundo gusa ruzatuma murera abana uko bakwiriye, bige, bambare, babeho? Rura rukundo gusa ruzatuma ibyo bintu bikunda? Icya kane, ese ibyo bintu byose nibimara kubura, rura rukundo gusa ruzaba rugihari? Bya bintu byose byabuze, ibyo ukeneye mu rugo byabuze, ntabwo ubibona, ruzaba rugihari ruriya rukundo? Niyo mpamvu rero hano tuvuga ngo urukundo gusa ntabwo ruhagije kugira ngo abantu babe bakubaka urugo. Urukundo rwuzuye amarangamutima, impamvu rudahagije kugira ngo umuntu yubake urugo, ni uko uko ubonye umuntu ushobora kumbona gutya, ngenda urankunze, ariko wajya kungeraho neza ngo nyinjiremo, ugasanga ugahita umera gutya, wari wabona ishashi iyo bayicanyeho igenda isubira inyuma. Urwo ni urukundo ruhutiyeho rwirukanka. Urwo rukundo rwonyine ni ukuvuga ngo impamvu ruba rudahagije. Hari ibindi, ese wa muntu uko mubonye yambaye ukuntu aburiye, ukuntu yaka, ko ngiye gukurikirana neza nkajya ko nabona ubwo ndi umusore kuriya mukobwa ko nabonye ateye neza yambaye amataye, najya guhura nawe, najya kubona nkabona nashaka imbere n'inyuma nkahabo. Ahubwo ushobora gusanga yambaye cya kintu cya kintu nakubonye nkakunda nkakumuriro nkajya muruza n'abantu muzaze murebe, ariko twazagera hiherereye ugasanga ubwo icyo gihe mwahuye twese mujya kubana, ugasanga bya bintu bya kintu wabonye se ntacyo afite. Abantu rega ibintu byose basigaye babyambara birakunda, rero kubera ko rudahagije gusa haba hari ibindi bintu bigomba kurushyigikira. Yego. Nanone kubera ko ruba rwirukanse gutyo ari urukundo gusa, hari ibindi bintu bigomba kurushyigikira, tuba tugomba kurwitondera kuko iyo ugezeyo ugasanga hari ibindi bintu bigomba kurushyigikira, wenda nk'imiterere yawe niyo nari mvuze, ngezeyo ndayibuze. Yego. Mu by'ukuri bihita bikonja, ugatangira gukonja, nkatangira kuza ntinze, nkatangira kudashaka kukubona. Ikindi cya kabiri twari tuvuze ngo mbese iyo nitugera mu rugo, rwa rukundo nugera mu rugo, ukagera mu rugo ugasanga we ya myambarire na cya kintu ushaka kuba nakoresheje practice yagerirega, nayo hari ibindi bintu ikeneye, nitugera mu rugo uza bya bintu ubuze icyo guteka, ubu bya myambarire kwa gucya kose kuko ufite impamvu yatuma gusa neza, ibyo bintu birabuze, rwa rukundo ruzaba rugihari?
ugeze mu rugo biriya bintu ntago bigihari kuko wayimaze kujya mu rugo rwakundo gusara udahagije mu rugo wagezeyo amafaranga arabuze kanuka amafaranga abantu iyo umuntu avuza amafaranga bumva wenda ko ari umuntu ukunda amafaranga cyangwa wita ku bintu ntago ari cyo bisobanuye kuko mu rugo iyo mwagezeyo amafaranga nubundi arakenerwa rura rukundo rero ntago ruhagije gusa rura rukundo rugute urwuze amaranga mutima uko umuntu agaragara ntago ruhagije gusa kugira ngo mugere mu rugo mwubake ko mu rugo hari indi bintu muzakenera tujyanye ku gafaranga tujyanye ku gafaranga hari igihe umuntu ashaka kuvuga ngo senga amafaranga ngo umuntu ayasuzuma gute hari uburyo ushobora gukurikira kubera yuko mbizi neza yuko turakundana turambara neza ariko nitugera mu rugo amafaranga kabura yego amafaranga kabura ndabizi neza ko nintangira kwambara nabi ntago nzaba nkirimo kugenda mu nzira nejejwe no kumuntambaza ngo mbese ngo byagenze ngo byagenze hari nabo ntazabibwira uru madamu wandi ndeka kubivuga no kuvuga ngo habuze iki amafaranga ashyigikira rwarukundo ikindi cya gatatu cyo nari navuzeho umurugo mugezeyo muzabyara hazabaho kubyara kuko iyo abantu bamaze gushingira umwana n'undi barabyara n'umugisha Imana itanga ariko buri muntu wese ashaka yiteze kubyara ese rwarukundo gusa mufite ruzatuma bari abana mwabyaye bakura neza bazabona ibyo bakeneye baziga bazarya iki bazambara iki bari abana mubyaye reka inshingano zawe rwarukundo gusa ruzatuma zina inshingano reka tuvuge wenda abantu bajya bavuga ngo abantu babiri bakundana ngo basangira ubusango bagakundana ntabwo mbihakanye buri umuntu wabivuzeho ntabwo ngiye kumucira iteka ariko hari ikintu mbaza iyo mu buri babiri muri mu cyumba cyanyu muryamye mukundana wenda urashonje mugabo wawe arakubwira ati ejo bizamera neza n'ibiki byose nibyo rwose iriya neza kubwije ushobora gutuma wenda unararya mugasinzira ariko hari abandi bantu mwashyize muri bino bintu bari victime ya rwarukundo gusa ruhutiyeho matitayeho bari abantu baryamye mu kindi cyumba cyangwa ni batandukanye baryamye hirya yanyu n'ukuri rura rukundo rwanyu gusa ko mwebwe mwabashije guhoberana bariya abana bari hariya ruzabageraho nabo rutume basinzira nise baziga Erege impamvu abanyarwanda badukurikiye batakumva nabi n'abanyarwanda kazi n'abantu ba kera bakuru baturuta batubanjirije baravuze ngo abasangiye ubusa bitana ibisambo usangira n'umuntu ubusa ukamwita igisambo ngo yagucuze cyane rwose kandi n'ukuri nawe yabuze uko abigenza ariko ibyo bintu nibyo tugira ngo n'ukuvuga ngo tureka kwirukanka gusa ngo urukundo gusa oya ubwo twari tuvuze no kuri side y'amafaranga kuko ariyo iremye ibintu byose ariko urukundo ntagarirwo gusa havanzemo umuco ushatse wenda n'urugero tuvuga ngo amafaranga arahari ubwo twabonye ko ari yashyigikira urukundo ruhagaze rwonyine nta kigenda turongeye tubonye ndagushatse mfite amafaranga ariko uraza wenda muri salo uri umudamu wambaye inda iri hejuru iyo umuntu ari umukobwa niyo amaze kuba umugore ntago abate ameze nk'uko yari ameze indi iri hejuru wambaye akantu kagera mu ngwiro z'ikibuno icyo gihe n'umuco urakenewe kugira ngo ushyigikire rwa rukundo rugende neza ikindi ikintu cya kane cyo twanasorezaho mbese ruriya rukundo gusa biriya bintu bitatu byo twabanje kuvuga biramutse bibuze rura rukundo gusa wagendeye ushyingiranwa ruzashobora gutuma ruzagugumisha hariya muri ruriya rugo ese ruriya rugo ruzaba rwiza ruriya rukundo gusa wagendeye ese ugeze mu rugo iriya mico utagenzuye biriya bintu byose utigeze ugenzura kuko wagendeye ku rukundo gusa ese koko uzashobora kubyihanganira ese koko bizatuma ruriya rugo rugira uburambe ntabwo wagenzuye imico kwa kubibinkunda rubyino ucaha ugacaha ukunda gusohoka na bintu witaye gusa niko ndamukunda gusa biriya bintu uzabyihanganira niba uri umugabo uriya mugore uhora yasohotse yasize umwana w'ukwezi abiri atatu nasohotse nagiye imyambarire imyitwarire yose wa mugabo we ruriya rukundo gusa wagendeye uzabyihanganira abagore nabo tubagarukeho cyangwa se abakobwa ruriya rukundo gusa wagendeyeho mu rugo urahageze ubuze ibintu byose ibintu birahagaze uriya mugabo ni umusinzi ni umusambanyi ibintu byose nyine bigoranye bya bintu byose uhura nabyo mu rugo ntabwo yanashobora no gushyira ibiryo ku meza ese koko uzabyihanganira ntiwagenzuye imico ye ntiwagenzuye uko ahagaze mu bintu byose uzashobora kubyihanganira impamvu turimo kuvuga gutya turimo kubaza icyo kibazo hari abo byaguyeho
harabo byaguye cyangwa se wenda natwe byatugezeho reka tuvuga gutyo tureka kubishyira hirya wenda mutanavuga ngo abantu haravuga se ibintu bakuye hehe reka tubivuga gutyo ariko ikintu hano turimo kuvuga cyane cyane bo turimo kubwira abantu bagiye kubijyamo ibyo bintu n'ukuri imana nigushoboza yego gerageza ubirebe ubigenzure ugenzure we guhubuka we gupfa kwirukanka urebe ibintu uko bihagaze ntituvuze ngo cyangwa se wenda urugero munashaka kuba afite imico munashaka kuba afite uburere bwiza afite ibintu byose wamureba uko waganiriye nawe ugasanga ni wa muntu ukurikije umuco afite numusore udafite amafaranga wenda uhembwa amafaranga makeye ariko niba njyewe mpembwa miliyoni uyu musore ko afite umuco indangagaciro agenderaho atari urukundo gusa tuzazihuza twuba ku rugo atari ukuvuga gusa ngo twirukanse ngo twakunze ese ya mafaranga yanjye ni inyazana ntago azajya ambwira ati mpa 500 hanyuma ambwira ati ngiye gukora stock dore wowe uri mu kazi kenshi niza nsange ntayihari ibyo bintu byose tugomba kubigenzura mbere yuko tubigeramo imana ibidufashijemo yego reka rero dusoze tubashimira mwakoze kubana natwe nuko imana ibaho bumigisha kandi imana ituyobore mu kugira ngo tumenye ibintu dukwiye gukora mu gihe tugiye kujya mu rugo bakomeze wandike no kuri ya nimero yego nukuri turabiteze cyane mwumve ngo turabiteze kuri ya mutanga ibitekerezo mutubwire rwose nukuri turabategereje kandi tubategerejanyije ubwuzu bwinshi murakoze yego nange ndabashimye murakoze cyane mukomeze kubana natwe mukomeze kudukurikira mukomeze kutwungura ibitekerezo ndetse no kuri izi nimero murimo kubona mukomeze kutwandikira muduhe ibitekerezo cyangwa muduhamagara Imana ibahe umugisha.